Hagati rero ubwo indi bitandukanye nuko ubita Rupoko Petrovic uvuga muri APR FC agira ko gatandatu nibwo yaje gukora impanuka biza kurangira nubundi ubwo bameze nabi ari mu bitaro arwaye nyuma ko arategeje kuba yagerana mu Rwanda kuri uyu munsi ariko byaje kurangira agize impanuka bituma rero ubuzima bwe buri mu kaga ubwo ari mu bitaro mukomeze musengere kugira ngo azatangire akazi muri ekipe ya APR Football Club. Abafana rero Jimmy Gazette yasifuye umukino wahuje abanyarwanda batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Phoenix Arizona ndetse n'abafana ba abafana nyine ba APR ndetse n'abafana ba Rayon Sports biza kurangira abafana ba APR abafana ba birangira abafana ba Rayon Sports batsinda abafana ba APR FC ibitego biri ku gitego kimwe bose ngo bisigaye birangira APR isigaye itsinda hano mu Rwanda isigaye itsindwa hano mu Rwanda n'abafana rero bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabwo baje kwigaragaza batsinda abafana b'ikipe ya APR FC igitego kimwe ku busa muri no minsi barabafite munsi barabahano hose muri no minsi APR barayifite ahantu hose yahurira n'ikitwa areyo yaba ari no mu gisoro babahonda APR Football Club reka birimo kugaruka ariko muje kubijyanye n'umutoza Petrovic APR Football Club sinzi ubona byashyize mu yindi mibare byashyize mu yindi mibare kuko n'ubundi nabari bari bagiye kuzana bari abatoza bagomba kuzana Petrovic nabo n'abatoza bagombaga kuza bari mu izina cyangwa se bari mu kwa Dr Petrovic kuko niwe muntu uzi APR Football Club niwe muntu uzi icyo APR ishaka biragoye rero kubona abatoza bapfa kuza kuko APR rw'ikintu iraza gukora ni kimwe uyu musaza w'imyaka bisaga 70 70 afite umusaza w'imyaka isaga 70 kugira ngo aze n'icyo kibazo kimanuka yagize n'iriya myaka ye biragoye kuba yazo bapera ikintu cyo kurikira bagiye kwicara barebe indi obusiyo ishoboka. Ese bana batoza Petrovic ari yabarangiye baremera baze batoza n'umuri Petrovic adahari ese baraza mbere bakora akazi kabo Petrovic azaze nyuma abasanwe n'amaze gukira cyangwa se imvune ya Petrovic cyangwa se ino manuka Petrovic yagize irakomeye ku buryo uyu Petrovic ataza ibyo nabyo ni ibintu tugomba kureba cyane ariko amahirwe menshi cyane bivuga ko n'umutoza atazaza amahirwe menshi gusa ndi kubona abatoza baraza n'ubundi baraza batangirane filozofi nshya ya APR cyane baraza abarozi baremera no guhomba ko ari amafaranga banamaze no gucakizwa ase bavuga ngo barebanye bageze mu gihugu cyakenye ari amafaranga bamaze ako izanuka imanuka Petrovic ayikoreye iwabo muri Serbia impanuka Petrovic ayikoreye muri Serbia ntabwo ari muri Kenya i Belgrade yakoreye muri Belgrade urumva ko ni gutyo bihagaze Belgrade abwira numva rero ubwo bari bavuga se bari baje muri Kenya n'abanga bandi abungiriza bantu bari maze bakora nayo niba bari baje bari hano hafi bakubyari biteganyijwe ko uyu munsi ku kimwe cya kwa mbere uyu munsi ni uyu munsi ariko byari biteganyijwe ko bagomba kuba basezikara muri imisozi igihumbi ngo byanga byakure n'imwe imvune atari grave cyangwa se impanuka Petrovic yakoze atari grave gusa ararembye nimba atari grave ashobora koroherwa akahita aza akabasanga hano mu Rwanda cyangwa se APR ikemereka ibere rwaje ikavuga ati reka dukoreshe abangaba n'ubundi aferi yose irangire reka dukoreshe abangaba n'ubundi aferi yose irangire baze bakora akazi nta kundi barimo kwibakira ibintu byabo abakiri barimo kubarambagiza babigeze kure ariko urumva ko rero umutoza wabagize ikibazo ubwo twari tugiye kureba ko gurupe ya APR n'umuryo bari bategereje no gutangaza nuko atuza agomba kwakira katabu bagatangira feri yo kugaragaza n'umuryo bakinnyi ba APR Football Club.